tuganire ku mibereho yacu ya buri munsi binyuze mu buhamya ndetse no mu nyigisho zahindura ubuzima bwacu mu kiganiro The Javi Space. Iki kiganiro kigamije kungurana ibitekerezo ku byakubaka umuryango nyarwanda hifashishijwe ubuhamya ndetse n'ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu mibanire y'abantu. Muraho neza, ndabasuhuje cyane kandi mbifurije ibihe byiza. Mbahaye ikaze kuri ATV, ikaze mu kiganiro The Javi Space. Njyewe turi kumwe, amazina yanjye nitwa Javi Mutumwenka. Mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. So umunsi wa none rero tugiye kuganira ku ngingo ireba umuryango cyane. Tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti ese ni gute umuntu yarera neza muri iyi si y'ikoranabuhanga. Akenshi usanga muri iki gihe cya none abana, urubyiruko bari gukoresha ikoranabuhanga cyane, amatelefone, usanga abana bakoresha amakompiyuta, bakoresha amasocial media. Ikoranabuhanga rishobora kuba ryiza ariko nanone rishobora kwangiza imyitwarire ndetse n'imico y'abana bacu. Uyu munsi wa none rero mbafitiye umutumirwa yitwa David, ni umurezi, umubyeyi ugiye kudufasha kutuganiriza byimbitse ese ni gute umuntu yarera muri ibi bihe nk'ibi ngibi. Tuganire ku mibereho yacu ya buri munsi binyuze mu buhamya ndetse no mu nyigisho zahindura ubuzima bwacu mu kiganiro The Javi Space. Iki kiganiro kigamije kungurana ibitekerezo ku byakubaka umuryango nyarwanda hifashishijwe ubuhamya ndetse n'ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu mibanire y'abantu. Turakwakiriye muri The Javi Space David. Akoze cyane. Mwatangira mutwibwira, mwibwira abadukurikiye. Akoze, nitwa Ndayisenga David Prote, nkaba ndi umuyobozi wa Kingdom Gate Rwanda, aho dukorana n'abana mu murimo wo kubarera no kubaha uburere harimo n'ibyo by'ikoranabuhanga nk'uko mwarimu bivuze. Bifitemo inararibonye kuko mbimaze imyaka 25 nkora uwo mwuga. Rero muzi ikoranabuhanga ritari ryazamuka, ndetse nanone uwo murimo muzi ikoranabuhanga riza tutarizi, tubyiga ritugora, ndetse nanone mbizi n'ubu ngubu twatangiye kugera mu gihe cyiza cy'ikoranabuhanga. Murakoze cyane, ngira ngo nicyo nabaza kuvuga cyo kwivuga. Ndi umugabo rero, wavuze neza ko ndi umurezi nkaba n'umubyeyi. Ni nyiri ikigo cyitwa Kingdom Gate Rwanda. Mfitemo abana benshi, ari abana bo muri gardien n'abana muri primaire, ariko mfite n'abana banje nabyaye nabo tubana muri mw'iryo korana. Turakwakiriye muri The Javi Space David. Akoze cyane. Mwatangira mutwibwira, mwibwira abadukurikiye. Akoze, nitwa Ndayisenga David Prote, nkaba ndi umuyobozi wa Kingdom Gate Rwanda, aho dukorana n'abana mu murimo wo kubarera no kubaha uburere harimo n'ibyo by'ikoranabuhanga nk'uko mwarimu bivuze. Bifitemo inararibonye kuko mbimaze imyaka 25 nkora uwo mwuga. Rero muzi ikoranabuhanga ritari ryazamuka, ndetse nanone uwo murimo muzi ikoranabuhanga riza tutarizi, tubyiga ritugora, ndetse nanone mbizi n'ubu ngubu twatangiye kugera mu gihe cyiza cy'ikoranabuhanga. Murakoze cyane, ngira ngo nicyo nabaza kuvuga cyo kwivuga. Ndi umugabo rero, wavuze neza ko ndi umurezi nkaba n'umubyeyi. Ni nyiri ikigo cyitwa Kingdom Gate Rwanda. Mfitemo abana benshi, ari abana bo muri gardien n'abana muri primaire, ariko mfite n'abana banje nabyaye nabo tubana muri mw'iryo koranabuhanga mu rugo iwanjye. Murakoze cyane, ngira ngo kwari ukwivuga. David, ni gute ushaka kutubwira ikoranabuhanga rishobora kuba ryiza? Ese ikoranabuhanga ni gute ryaba ryiza, ryakoreshwa rikaba ryiza? Ariko muri make banza udusobanurire mu by'ukuri ikoranabuhanga ni iki? Murakoze cyane. Iyo uvuze ikoranabuhanga ni iki, ni ugukorana ubuhanga. Ni ubuvumbuzi bwabayeho kugira ngo bworoshye ibyo abantu bakoraga bibagoye batangire kubikora mu buryo bworoshye. Reka nk'urugero wenda rutoya, dufate wenda kera iwacu mu cyaro cyangwa se abavukiye ahantu hari icyaro.
kugira ngo umuntu abashe kunywa igikoma bafataga amasaka bakayanika bakayashyira ku rusyo bagasya bakoresheje ingasire. Ikoranabuhanga rya mbere ryaje havuyeho rwa rusyo n'ingasire bakoresha imashini zakoreshaga mazutu. Ndagira ngo mwumve ikoranabuhanga icyo ari cyo. Yego. Kandi rigenda ryevuriwe. Yego, uze no kudusobanura umugabo. Ndimo ndavuga ikoranabuhanga. Yego. Noneho birazamuka nanone bigera igihe bivuye kuri rwa rusyo rukoresha mazutu, ubu hasigaye ari noneho imashini ihita isya amasaka byoroshye. Reka garukiye muri kariyeri ya edukasiyo. Mbere twiga wenda njye natangiye ishuri muri 1986. Muri 1986 niga mu wa mbere primaire. Ntabwo twagiga ko nta n'iryabaga icyo gihe. Yego. Kwandika twandikishaga itushi ku rubaho. Note baduhaye nkazandika ku rubaho nkazitahana. Hanyuma nahaba nanazisiba ibyo nabaga nize byabaga bingana nuko nguko rubaho rwanjye rungana. Ariko bigeze nyuma wagera mu mwaka wa 5, umwaka wa 4, umwaka wa kangahe ugeze hejuru ugatangira kwandika mu ikayi, ariko ikayi mukayuriza amasomo 8 cyangwa 10. Ibyo ni ikoranabuhanga ryatangiye kuza. None bigera igihe uyu munsi reka rero mpita nihuta ariho ngera cyangwa se reka ngere niga segonderi. Twize mashine y'ikoranabuhanga, umenye n'ikoranabuhanga twararyize, ariko tugiga ndi kurangiza mu 6 segonderi. Twarebaga mashine ntumenye ngo ni igiki, wajya kujya ugatinya no kuyegera. Karifani karashikeje, ariko hari umuhungu twigana witwaga Cyrus. Cyrus yigeze yayikora hiramutuka, ariko twagaye wagukoza bakavuga ngo tuye idiyo. None rero imututse ngo ni idiyo arayitero jya kuyimena kuko yumvisha imututse. Ariko icyo gikoranabuhanga ryari ririho wakoraga ikosa ikagusubiza mu buryo wabikozemo. Rero nyuma hatangira kuza none ikoranabuhanga byagutse. Aho kugeza uyu munsi wa none turakoresha mashine, turakoresha wireless, turakoresha imbuga nkoranyambaga, turimo turakoresha amatelefone, turimo turakoresha mu kwiga dukoresheje ama iPad, mu kwandika ntabwo tucyandika ya mikono yo kunoza, turimo turi kwandika bijyanye n'ibintu bike bitewe nuko ikoranabuhanga ari kugenda rigera. Nagira ko rwose se buri bazi sobanura ikoranabuhanga icyo ari cyo. Rero ikoranabuhanga ni ryiza kubera ko ryoroshya akazi, ariko nanone iyo turebye muri ba bantu ba kera bize kera bumva ikoranabuhanga rizana ubunebwe mu bana, ariko ntabwo rizana ubunebwe mu bana ahubwo ryoroshya akazi. Urakoze cyane nyabona wangarukiye aho ngaho. Ese nize nyungu bishobora kuzana mu bana noneho? Nize nyungu ikoranabuhanga ryaba ryazana mu bana? Inyungu ni nyinshi cyane. Reka wenda dufate kwa kwandika kwacu twayaga tugiye twandika ku mbaho. Mu gihe nandika ku rubaho nkandika ibintu bigiye ku rubaho rumwe nkaza kubitahana. Uyu munsi umwana bite mfatangira ku mwana w'uyu munsi. Urandika hariya uraprojecta nta n'ubwo ukeneye kwandika. Uraprojecta note hariya. Icyambere inyungu ya mbere birarinda mwarimu kuza kwandika amakosa imbere y'umwana. Wibuke ko mwarimu uvuga ngo c'était sava, mwarimu n'umunyakuri, ni umuntu uzi ibintu byose. So iyo ari ibintu biri gukoranabuhanga rero ijambo uko ryakabaye byanditswe neza, iyo ni inyungu ya mbere. So mwarimu ntari bujye kujya kwibeshya. Inyungu ya kabiri nanone irimo umwana aratahana bagage ihagije, niba ari ibyo yize byose arabasha kubitahana. So bwa buryo abana bajyaga biga bwo gufata mu mutwe cyane ibintu byinshi, kubera ko nabo nta gikeneye kongera kubifata, ahubwo arabireba bimenye amenye uko abikoresha, ibyo birahagije. Reka nguru urundi rugero rutoye. Iyo ugiye kwa muganga uyu munsi, muganga umubwira uko arwaye ari gushyira muri mashini. Uramubwira uti narwaye umutwe, tuwagufashe sangaye, akandika muri mashini. Ujya kwenza kumubwira uko urwaye, irwara urwaye yamaze gusohoka hariya. So ya diagnostic bwa buryo bwo kudiagnostinga busa n'ubwagabanutse. Kuri wa mwana wacu rero nawe za note yajyaga atakaza ntabashe kuzimenya. Ubumenyi bw'umuntu bungana n'ibyo yamaze gusoma. Turabizi neza ko kwiga ari ukwigana. Rero iyo tuvuze ngo ni ukwigana, ikoranabuhanga ritumubasha kwiga ibintu byinshi mu gihe gitoya kandi mu buryo bukoroheye. Urakoze cyane. So nize ngaruka mbi rero ikoranabuhanga rishobora kugira ku bana? Byaterwa nuko umuntu yaba yarikoresheje.
reka mbanze ingaruka nziza tumaze kuzivugaho ni umuntu yavuga ari izindi nyinshi cyane yego ariko reka turebe ingaruka mbi ingaruka mbi za mbere ngira ngo murimo murayibona muri iki gihe abana benshi barimo bararwara amaso sinzi niba mutabibona urebye ku mashuri aho turi gukorera ukareba umuhanda aho turi kugenda muri kominote abana benshi barwaye amaso ariya maso aterwa n'iki cya mbere aya mapare y'ikoranabuhanga ntabwo ari meza ku maso y'umwana aho ngaho ndari ntaragerayo kubera ko wenda nari nzi ko ndi buhagere wenda ariko reka mbitema koma uyu munsi usanga ababyeyi adashobora kugaburira umwana batamuhaye telefone ngo abe ari kurebamo usanga telefone z'abamama kenshi na kenshi abana babo bazi amapasiwadi yo kuzikuramo ugasanga umwana w'imyaka 2 umwana w'imyaka 3 ashobora kujya mu ikoranabuhanga akabasha kugira ibintu asacinga biba bigira ingaruka nyinshi cyane nahoze ndi gusoma igitabo cy'umugabo witwa Steven ni umunyamerika wakoze ubushakashatsi ku buryo abana bakiri bato bashobora kwiga ariko yagaragaje ko atari byiza na gatoya ko umwana ashobora gutinda ku ikoranabuhanga agenerwa igihe cyo kuribaho akagenerwa n'igihe cyo kurivaho uko atinzeho rero wari uri kuvuga ku ingaruka ya mbere ikoranabuhanga rishobora gutuma umwana b'umunebwe dufate urugero rworoshye umwana ari kuri televiziyo afite homework yagombye gukora afite uturimo yagombye gufasha umubyeyi we mu rugo ko kuba ari gukora televiziyo iri hariya ni ikoranabuhanga hariho utuntu tw'udutente hariho ibikinisho hariho udufilime umwana aradevelopa muri we umuco wo kuryama mu ntebe akareba televiziyo ikirimo iramubwira cya kabiri ayo matelefone abana bari kuba barajyamo yego ingaruka yindi ya kabiri ubwo turi kuvuga ku bana batoya dufate no kuri young cyangwa se urubyiruko yagezemo kuko ryo ntabwo rirakurimita ngo kugira ngo urebe cya kintu runaka bisaba kuba ufite imyaka runaka biravuga ngo wowe urajyamo usacinga icyo ukeneye kureba aho ni naho abana bashobora gutangira kwigira imico ngeze ku rubyiruko yego tuvuye ku bana batoya abana baturumva y'amaso ye gukunda kurebaho no gutindaho birattracting ubwonko bwe bitume aho yagombye kugira critical thinking aho kugira ngo yitekereze we atekereze birimo hariya gusa byonyine ibyo bishobora kugira ingaruka n'igihe umwana asinziriye mu gihe umwana ari mu gikorwa runaka akeneye kugira ngo abe concentré ugasanga buri gihe ashaka kuba concentré ku ikoranabuhanga ariko tugeze ku rubyiruko nanone yego nabo birabangiza cyane kuko rwa rubyiruko niba ageze muri rya koranabuhanga ntago riragira ubushobozi bwo guselectinga rumenye ngo ngiyewe ngiyeho David ngiyeho mfite imyaka 45 cyangwa 48 umwana w'imyaka 13 arajya ku ikoranabuhanga yandikamo ikintu ari gushaka cyose kizo ko cyakabaye kandi ibyo bintu byose biri kuza ntabwo ariko bizigisha wa mwana rero ingaruka zigenda zizamuka byagera none kuba reka tuve ku rubyiruko none tujye ku muryango urumva ko bigera no ku muryango uyu munsi ikoranabuhanga abagabo n'abagore 80% y'abarimo bari gusenya uyu munsi nuramukurebye uzasanga ari ikoranabuhanga kubera iki aya matelefone yacu dufite abantu tuvugana nabo dufite abantu batwandikira dufite n'abantu baduha utumesage twiza wenda abo tubana cyangwa abo dukorana badakeneye kubona umugabo wawe cyangwa umugore wanjye naramuka bugiye message kanakagira cyangwa se kanaka yakoherereje nabyo birangiza mu mutwe icyo ni kimwe ni kuri one side another side nabyo bikurura ubunebwe nanone umudamu ajya kuri WhatsApp akibagirwa ko atetse akibagirwa ko afite uruhinja hari inkuru imwe nigeze numvaho mu gihugu kimwe ntabwo ari nahangaha aho umudamu yagiye kuri WhatsApp bigera igihe umwana we muto w'uruhinja yakambakambye aragenda afata mu nsinga z'amashanyarazi arashya arapfa umudamu yibereye kuri WhatsApp bivuga ngo rero hari ingaruka nyinshi zigiye zitandukanye reka tugere nanone mu kazi nk'abantu turimo turakora akazi bisanzwe ababosi bacu cyangwa se abo tubereye ababosi reka mpite mbivuga gutyo naho hazamo ingaruka usanga social medias ziraturangaza zigadutwara wa mwanya zabura kudutwara wa mwanya tukibagirwa inshingano twari dufite iyo twamaze kuzibagirwa naho ngaho tuba turi bugira ingaruka byanze bikunze mu mikorere no mu musaruro twagombye gutanga so ingaruka ari nyinshi cyane mu buryo butandukanye yaba ari ku bana batoya yaba ari ku rubyiruko yaba ari ku muryango ndetse no kuri community muri rusange urakoze cyane reka byakandi kantu gatoya nko ku bashoferi b'amamodoka
ikoranabuhanga ni ryiza ariko ashobora kugera muri hari amamodoka harimo n'amaradiyo harimo indirimbo nziza indirimbo ni ikoranabuhanga naryo kuba ari mu modoka yiwe irimo akavidewo atwaye imodoka already ubwonko bwe bwagombye kuba konsantere kureba muri za miruwari y'imbere n'iy'inyuma kugira ngo arebe n'indi umuri inyuma n'indi umuri imbere none hari akaririmbo karimo hariya abantu bari kugenda babyina automatically atwaye imodoka ariko arimo aranarangara urumva ko gukora agisida ni uburyo bworoshye bwo kugira ngo abe yakora agisida urumva rero mu by'ukuri ikoranabuhanga ni ryiza rifite ibintu byiza bituzanira umuntu yakwishimira ariko n'ingaruka zagira none nazo zigenda zizamuka umunsi ku munsi ese nguko umubyeyi aramutse abonye umwana ari kwitwara gutyo umwana ari gukoresha ikoranabuhanga cyane ni iki yakora urakoze cyane hari umuntu ndi gusoma igitabo cye witwa Steven w'umunyamerika we atanga inama ya mbere atanga ubundi twagombye no kubanza kubaza ariko sindamenya neza niba mukuri dufite abo turi bubaze babisobanukiwe nabo ntabwo umwana wese yagombye kujya ku ikoranabuhanga ngo abe yaritindaho uburyo tuvuze ikoranabuhanga ni ibintu byinshi nabwo ko harimo ama-wireless hakabamo ama-software hakabamo aya matelefone hakaza aya ma-social medias ibintu byose bigiye bitandukanye ariko reka dufate wa mwana uri kuba busy ku ikoranabuhanga cyane mu ruhande rumwe byakabaye ari byiza kubera ko umwana arimo arazamura ubumenyi bwe ikoranabuhanga ni ugukoresha ubuhanga ni ugukoresha ubwenge bundi burenze ubwo wari ufite ni ugukora ubushakashatsi cyagombye kuba cyiza ariko ikitari cyiza ni iki ni wa mubyeyi uri gufate wa mwana we akamuhereza mashini akayishyira hariya imbere ye akajya kuyireba ubundi yagombye kujyana n'iminota na televiziyo ubwayo ntabwo yagombye kureba iminota irenze runaka ugomba kumugenera iminota agomba kureba ni iminota ingahe ari bukoresha areba ni ibiki ari buze kureba ese biramufasha iki nanone ukareba imyaka y'umwana n'ibyo akwiriye kureba rero ntabwo ukwiye kujugunya hariya umwana we agende yirebera icyo yishakiye ahubwo akwiye kuyoborwa mu byo akwiriye kujya kureba ni imyaka ingahe buriya umwana yagakwiye gukoresha ikoranabuhanga ubushakashatsi bwa Steven bwagaragaje ko nibura guhera ku myaka 2 ariko umwana atagiye gukoresha ikoranabuhanga ariko kubera ko uzasanga hari n'umwana w'imyaka 7, 8, 10 uzi ikoranabuhanga kurusha nanjye umwana gutya ndi umusaza kubera iki kubera ko ubundi ikintu umuntu akunda nicyo arota kandi nicyo asa nacyo so rero ubundi nicyo nakubwiye ngo baba bakeneye guidance uburyo bwo kubashyiraho imipaka y'ibyo bagombye kureba ariko ubundi guhera nko ku mwana w'imyaka 2 umwana batangiye kujya mu cyo twitererero by'abana batoya cyangwa se icyo twita crèche abashobora kujyayo aba yagombye gutangira kugenerwa igihe cyo kuba yarikoresha uzasanga umwana muto w'imyaka umwaka umwe n'igice uyu munsi abasha gukora muri mashini akabasha kuba yayifungura rero imyaka biterwa n'umuryango none wavukiyemo niba warabashije kuvukira ahantu ikoranabuhanga ubasha guhura naryo udevelopa cyangwa se ugira iterambere muri ryo kurusha wa wundi uribonye yarakuze nahoze ndi gutanga urugero nuko twaganira ari kumubwira nti umuhungu wanjye afite imyaka 12 ariko kubera ko azi ko mfite imodoka akabona nyitwara arimo arashaka kugira ngo nawe ayitware narayimuhaye ijya mubona aratwaye birashobotse aratwaye arabizi azi uko bayatsa azi uko bashyiramo vitensi azi uko bagira gute ibyo njye nta nubwo nzaho yabimenyeye nta nubwo nshaka kumenya aho yabikuye kuko ninjya kuhamenya nshobora kujaginga cyangwa se ngatekereza nabi ahubwo icyo nkeneye gukora nicyo uri kubaza ikibazo cyiza cyane abantu dukwiye gukora cyane ababyeyi ni ukuyobora wa mwana kuri ya myaka ye akana afite k'imyaka 2 kitwa Heaven iyo abonye n'ikiye modoka yaza akanyicara ku bibero akazunguza direction y'iyi modoka agashyiramo ntuza vitensi ukabona arimo arayizunguza ashaka kuyishyiramo nuko ari byo ari kubona ariko wa mwana wo mu cyaro udashobora kubona byakoranabuhanga we iyo ageze ku modoka agira gutira urayatsa yahinda akirukanka ako kanya so rero biterwa naho umwana bari ariko icyo abakeneye guidance niyo mpamvu haba hari amashuri nanashimira leta y'u Rwanda kubera ko bazishyiriyeho isomo ry'ubumenyi n'ikoranabuhanga abana bagatangira kubyiga kuri nursery level bakiga ikoranabuhanga muri primary bakiga ikoranabuhanga ugenda wongera bitewe n'imyaka iyo ageze muri kaminuza none batangiye kwiga ibirenze
noneho hakabaho no kwisipesiyaliza murakoze cyane. ese ni ayahe mahame haba hariho amahame umubyeyi yashyiraho mu rugo ku bijyanye n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga? Amahame reka tuvuge ku mahame y'umuryango. Yego. Nubwo wenda ye kuba n'ikoranabuhanga gusa. Yego. Daboro nakubwiye ngo imiryango yose ntabwo ifite iryo koranabuhanga. Gusa ikiza gihari uyu munsi nahoze numva ubushakashatsi bari ubwarura ntabwo mbyibuka neza bavugaga ko nka 95% by'abanyarwanda muri sosiye bafite amatelefone. Abenshi barayafite barayakoresha. Abana usanga urubyiruko. Noneho wenda nk'ubu haje n'ama smartphone yatanzwe no mu byaro ku buryo usanga n'umuturage wo hasi afite telefone ashobora kujya kuri WhatsApp, ashobora kujya kuri internet. Ikigero cy'uburyo rero umwana yayikoresha ntabwo kigomba kuba ikigero kiri hejuru y'uburyo akoresha ubumenyi karemano. Kuko ubumenyi karemano nibwo bushobora kuzatuma umwana amenya n'ikoranabuhanga. Ntabwo ushobora kumbwira ko umuntu utazi guhingisha isuka azamenya guhingisha imashini, kuko arazagera bisabe ko agira icyo akatisha intoki ze abashe kujya kuri ya mashini yabasha kuba yakoresha. Rero iyo uvuze ngo nuruhe rugero umubyeyi agomba gufasha mu mwana we, ikoranabuhanga ni irihe? Reka dufate urugero kureba ku mbuga nkoranyambaga. Ubundi ntugomba gushyiraho umupaka wo kuzirebaho, ahubwo gira umwanya wo kwicara n'aba bana babashe kuzireba muri kumwe. Nuwuhe mumaro rero wo kugira uwo mwanya wo gushyiraho, navuga ko ari family bonding? Yes, imipaka, gushyiraho imipaka. Reka ntange urugero ku mukobwa wanjye. Umukobwa wanjye bari muri segonderi ya mbere. Ku ikoranabuhanga ni umuhanga, ariko atsinda ikizamini cyo mu ishuri cyo kugira ngo yimukire mu gatandatu ajya ava mu gatanu ajya mu gatandatu, yabaye uwa mbere arambwira ati cyo musabye ntigiye mu papa uzangurire telefone ya touch. Arabinsabye ndavuga nti nuramo kubaye uwa mbere nzayikugurira, ni promesse nicyo mwemereye. Telefone ndayimugurira, maze kuyimugurira mushyiriramo sim card kandi mu rugo aho mba hari wireless. Arajya kwisacingira, already arajya kuri TikTok, already arajya kuri WhatsApp, already yamaze gucreatinga Instagram. Izo mbuga zose ziriho. Icyo akeneye kuri njyewe ni iki? Ni ya mipaka mushyiriraho. Hamubwira ngo okay, mukobwa wanjye mwiza, ikoranabuhanga ni ryiza, ariko ukeneye kurikoresha mu buryo bumeze uko. Icyambere telefone yiwe iba mu cyumba cyanjye. Ntabwo ashobora kuyifata adasabye mama w'uburenganzira, niyo naba ntahari ngo abanza mpamagara mbwire ngo nakoresha ya telefone kubw'ikintu runaka. Homework abana bakora ari uyu munsi urimo guhabwa abana biga mu wa 6, mu wa 5 no mu wa 4 na hehe. Hari ibibazo babaza bakagira bwo bakabikora ubushakashatsi. Yaba ari ama iPad cyangwa se ama telefone. Rero gushyiraho imipaka ntagomba gushyiraho imipaka none igoranye cyane. Ariko none ushyiraho imipaka. Icyambere murinde kujya kuryama ari na ya telefone. Mbere yo kujya kuryama yaba ari telefone, yaba ari iPad, yaba ari machine, ordinateur cyangwa se computer, umaking shongo afite habi deposa. Bivuye ngo nkoresha iki kintu muri iyi minota, hanyuma narangiza nkagishyira hariya ku kabata aho machine ya papiba, aho iPad ya papiba, nawe akaba ari hashyira ikintu cye. So ikindi cya kabiri ni ukwabera urumodo nanone. Niba abona buri gihe uko ngeze mu rugo mba muri telefone ndi gukoresha telefone, nawe azagira curiosity cyangwa se agira amatsiko yo kwibaza ngo kubera iki buri gihe papa ari gukoresha telefone nanjye ngiye kuyikoresha, kubera iki mama ari gukoresha telefone buri gihe nanjye ngiye kuyikoresha. So rero imipaka igihe rijya bitewe n'imiryango, nanone bitewe n'uko umuryango wabiteguye. Ese ababyeyi baba bakeneye kwiga cyangwa se kumenya neza uburyo abana babo bakoresha social media, ikoranabuhanga, ukamenya mu by'ukuri ukabigendera hafi ukavuga se umwana wanjye akoresha social media mu buhe buryo, ese yaba afite izo account za Instagram, kuko hari abana babijyaho bakabihisha. Ni ubuhe buryo rero umubyeyi yakoresha kugira ngo umwana abe yamwisanzuraho amubwire? Ubundi igikenewe ku mubyeyi si uko we abazi ibyakoranabuhanga, ahubwo icyo umubyeyi akeneye gukora cya mbere ni ukuba inshuti n'umwana wawe. Donc mu minsi yashize ndi kuganira n'umubyeyi umwe, umwana we hari uko atatsindaga neza, noneho umubyeyi uko ahuye n'umwana
bagahura ameze nk'aho bahanganye ari kumutuka. Umwana ageze aragenda agira agahinda gakabije, araririka, ariko aza kumfungukira, arambwira ati njye nsigaye numva ashaka kujya kwibanira na papa. Kandi papa na mama ntabwo babana. Abana na mama. Abana na mama. Bibaho bitewe n'impamvu runaka, ibiba mu miryango ni ibintu biri wide, ni ibintu bigari cyane. Wa mubyeyi babana aho kugira ngo develop ubucuti na wa mwana we, bajye baganira babe inshuti magara, ahubwo habaho guhangana kwa buri gihe. Iyo watangiye kurema guhangana kwawe n'umwana mu rugo, nibwo azakora ikintu akiguhishe. Ariko iyo umuhaye umwanya wo kugira ngo muganire, mubane nk'inshuti, mujye muvugana, mubaza aho yagiye, icyo yakoze, mubaza uko yagarutse, icyo cyamubayeho, abo yahuye nabo mu nzira. Umubyeyi akeneye guhabwa raporo ku mwana we ibyamubayeho byose. Ariko uyu munsi mu isi y'ikoranabuhanga nk'uko wari uri kubivuga, harimo challenge. Umubyeyi arabyuka kare ajya ku kazi, umwana imodoka ize kumutwara imujyana ku ishuri, umwana arava ku ishuri bamuhaye homework, nagera mu rugo ajye muri iPad asacinge abone ibisubizo abyandukure mu ikaye, namara kubyandukura ajye muri TikTok, abari gutiktokinga, namara gutiktokinga ibyo kurya birabonetse, ajye ibyo kurya ari muri TikTok. Urumva automatically ntabwo ari kurya ibyo kurya biri mu isahani, ahubwo arimo ararya biri muri TikTok. So aho rero niho hari urugamba rukomeye. Ariko icyo twasaba ababyeyi nanone cyangwa se abantu muri rusange, ni ukwegera umuntu ubifitemo ubumenyi akabigufasha. Abambere ni abahe? Ubwo nivuga ku babyeyi nk'umurezi, ndabohereza ku ishuri, baze baganire n'abarezi b'abana, baganire n'ubuyobozi bw'ishuri, babaze batari ko se mubona uyu mwana ameze gute. Hari n'ikindi kintu nagira inama ababyeyi nanone, mu gihe yatangiye kubona umwana ari concentré cyane mu by'ikoranabuhanga. Hari umuhungu ufite wigaga iwanjye umwaka ushize yitwaga Simiyoni yakoraga imodoka ikagenda. Urumva ni ikoranabuhanga, nibyo yivumburiye. Ariko yagera muri classe ari mu banyeshuri bagize amanota ya nyuma. Ndagira ngo wumve icyo kintu. Ntabwo ikoranabuhanga ntabwo risaba kuba umwana yarigishijwe byinshi, yarahawe umurongo ngenderwaho ku bintu byinshi. Ni ibintu biza ari karemano akenshi na kenshi. Rero umubyeyi wowe ntabwo uri bubuze umwana ngo wikore iki kintu, oya, ahubwo uwegera abashobora kuba bakorana nawe ubuzima umunsi ku munsi, kugira ngo babashe gufasha wa mwana, babashe kumugira inama. Simiyoni amaze gukora imodoka, naramubwiye nyuma yankoreye moto, arayikora rwose, akayikora utuntu igahaguruka ikagenda. Bukeye yankorera indege. Urumva uturagenda agakora agenda tuvumbura. Umubyeyi we rero iyo bahuye barwana buri gihe, icyambere bituma umwana atisanzura muri bwa buvumbuzi yari afite, bigatuma umwana ahora yikanga buri gihe. Rero inama twatanga akenshi na kenshi ku babyeyi ni ugufata umwanya wo kuganira n'abana. Hari ifomu njya ntanga ku ishuri, hahereza ababyeyi ngo umwana wawe yaba afite impano, ujya izo mpano ziva muri bavumbuzi bw'ikoranabuhanga. Impano iyo zivuze bidufasha kugira ngo tubashe gukurikirana umwana. Cyo ni kimwe. Cya kabiri nanone, iyo wamaze kubona impano z'umwana, uri umubyeyi cyangwa se uri umurezi, hagomba kubaho kuganira mu mpande zombi, bizafasha wa mwana kumuzamura kurusha ko nanone tuvuga umwana wara ku ikoranabuhanga ashobora kurijyaho akavumbura. Hari akana nzi kazi gucuranga gitari ku rwego rwo hejuru, kandi wareba aho kavukire naho kabaye ntawe yigeze ahurira na gitari, ariko arabizi biri mu maraso ye. So gira ngo inama twatanga ni ukwegera umuntu ukurusha ibyo bintu, akaba yakugira inama akagufasha. Urakoze cyane. Yego, hari ukuntu rero abana mu rugo bakoresha ikoranabuhanga, ugasanga ntibakibasha no kumva icyo umubyeyi yavuze. Ese ni ubuhe buryo umubyeyi yakoresha kugira ngo mu by'ukuri iyi tekinoloji itaza kuziba icyuho cy'ijwi ry'umubyeyi mu rugo? Nuko tubyitse tekinoloji gusa, ariko hariho n'ibindi. Iyo tufashe umubyeyi n'umwana mu rugo, umwana kukumvira, bajya kuvuga umwana apfa mu iterura. Ubundi
ubushobozi bw'umubyeyi ku mwana we ntawigeze amukuraho. Ureke n'abajya babeshyera leta ngo umwana se ngo wamukubita, oya ntabwo mvuze ngo umukubite ariko wamuhana. Kandi kumuhana bihera akiri hasi. Navuze ko ari gushyiraho imipaka mu muryango. Uri umudamu ubana n'umugabo wawe, arabizi ko ukora kuri televiziyo, utaje kuri televiziyo ugataha saa 5 z'ijoro, byakoroha? Ubwo tuganire nk'umugabo n'umugore, byakoroha? Oya, ni byiza communication. Urakoze cyane. Iyo communication kugira ngo ujyeho rero bigenda bite? Umugabo mutarabiganiriye warangiza ugataha ya saa 5 ugasanga yanasinze ntakoze igihe waziye, wakomeza ukabikora buri gihe. Yego, ariko igikorwa ni iki? Vuga ngo umwana niba umurera, menya ko umurera uramufite mu biganza byawe. Reka ntaga akagero gatoya kigeze kambaho. Yego. Nawe ndumureze nkaba n'umubyeyi. Yego. Umunsi umwe naratashye ngeze mu rugo, abana bati dadi turashaka ko dusohokana, turumva dushaka kujya kurya akantu muri alimentation. Noneho ndebye mu makayi yabo mbona ntabwo bakozeho muwaka. Hari ibyo dukora tugahana abana utavuze kandi bagahita bibwiriza icyo gukora. Ndabwira wow, okay, homework mwazikoze? Bati ntabwo turazikora, turananiriwe, twinaniriwe. Ndabona okay, nanjye ndananiwe, reka tujye ku muhanda. Tujyana kuri supermarket, mbagurira amashokora, mbagurira ibyo bifuzaga byose. Ndavuga rero mureke tubirire mu rugo. Ndagira ngo mve kwigisha uburyo bishobora kuba mu buryo runaka umwana kumva icyo umwishe kandi akanagikora. Ndagengeze mu rugo, tugeze mu rugo twavuye guhaha, abana bashaka kwataka ngo bajye ntimemuretse gatoya, reka tubaze tujyane ikiganiro. Mu gitondo narabyutse njya hehe, bati dadi wagiye ku kazi. Wow, hajya mwiriwe mu rugo, umunsi mwiriwe mu rugo, bati oya natwe twiriwe aha ngaha twagiye ku ishuri. Hanyuma se mwavuye ku ishuri ryari? Twavuyeyo kare. Muvuye se mwakoze iki? Ati twakinye, tureba ibitente. Okay, that's good. Ndabwira noneho uko mwarebye ibitente, ngiye nagiye ku kazi, nkarangije atanze hano mu rugo, ndahageze sanga muri aha ngaha munyatsi ibyo mwari mukeneye. Umusaruro wanjye ngaya amafaranga tuvuye guhahisha izi gift mbaguriye. Mwebwe ko mwagiye kwiga homework mukaba mutayikoze, ndabahereza izi gift ngo muzirye. Ari uko mwamaze gukora iyi homework kandi mwayikoze neza maze kubakosora. Icyo shatse kuvuga ni iki? Ntabwo guhana umwana ari ugufata inkoni gukubite, ariko ushyira amabwiriza mu rwaye rugo. Umwana umubwira icyo akwiye kugenderaho. Uzaba utabona umwana yakarabye, niba utamenya niba umwana yiborosheje amenyo, uzibuka kumureba niba ari mu ikoranabuhanga. Icyo dukeneye umuryango ku muryango, tugenda dushyiraho imipaka bakwiye kugenderaho. Ni ikintu cyoroshye rero buri muntu wese, kandi nkuko wenda wa mugani wari wabivuze uti bijyanye n'igihe cy'ikoranabuhanga turimo, abantu bari too busy. Ariko reka ntanga inama mvuga ngo uzaba busy uburira umwanya umwana wawe, ariko ikoranabuhanga ryo rifite byinshi bizamuzanira kandi kubivuza bizakugora. Fata umwanya wawe iminota mikeya, fata n'umwanya ubaze no kwishura uko umwana ameze. Fata umwanya wamagare umukozi mu rugo aguha umwana muvugane kuri telefone, wumve ibyo arimo, numara kumenya ibyo arimo ubashe kumuha umurongo wo kugenderamo, kurusha ko waterera iyo ngiyo. Nutaha nijoro ugasanga umwana yasinziriye, ntabwo uzi yaryamye ari mu biki, uzasanga yaryamye ari kureba ya mafilime y'urukozasoni, ejo uzarangize usanga umwana yarangiritse burundu. So rero ni ugukora follow up ku mwana, yaba ari umwana mutoya, yaba ari umwana ufite ikigero cya young age, yaba ari umusore. Natwe b'abagabo dufite ibyo dukora turigengaho, dukenera abantu baduhwitura kugira ngo tutazakora ibirenze ibyo twagombye gukora. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Se ni ubuhe buryo, ni gute umwana mu by'ukuri akwiye kwigishwa gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bwiza? Haba hari uburyo umwana yakwigishwa? Nari nabivuzeho, buriya leta yacu yagize neza. Hari isomo bita ubumenyi n'ikoranabuhanga riciriritse, kuko niryo hasi. Ayo masomo yigishwa guhera muri garidiyene mu kiburamwaka. Hari porogaramu zihari leta yashyizeho ku buryo hari ibyo ukwiye kwigisha umwana kumenya. Icyo ni kimwe. Hanyuma iyo avuye muri garidiyene ya mbere akajya mu ya kabiri, mu ya gatatu, hari notion de base cyangwa se basic knowledge
yagombye kuba afite ku bumenyi n'ikoranabuhanga akagera muri primaire lower primary hari mu by'ukuri ibyo yagombye kuba afite azi muri rwa rugero rwe hari ukugera mu wa gatandatu primaire hari ibyo agomba kuba azi gukora byanze bikunze uyu munsi dufata urugero ku mashuri tuba dufite amalaptop dukoresha kimwe wambazaga kare ikoranabuhanga ni iki uyu munsi hari amanote tudakenera kwiga tujya mwarimu adakeneye kwiga ajya kwandika ahubwo arazana amatabuleti ayashyira imbere y'abana namara gushyira imbere y'abana icyakora ni ukubagayidinga gayidensi kubagayidinga mwese mufungure mashine zanyu mubanze mucekinge ko umuriro uri kujyamo bamaze kubicekinga murafunguye mufungura aha mukora ngaha murebe ibi n'ibi tugiye gusoma twese hamwe so urumva mwarimu nawe arimo ari kumwe n'abana ibyo bakora n'ibyo yabahaye ni guidance yagiye abahereza ku myaka yabo ariko nibigera muri kaminuza segondere bakomeza bagenda bigaho nibigera muri kaminuza ntabwo ukeneye kugayidinga umuntu mukuru iyo bamaze kugira imyaka 18 16 18 20 baba batangiye kuba umuntu uri macuwa ushobora guhitamo ibyo gukora ukabikora neza ariko aho naho akamaro k'umubyeyi akamaro k'umuntu urera ntikabura kubaho niyo mpamvu tugibwa inama n'abantu bagiye batandukanye tukagirwa inama n'abantu baba babizi niyo mpamvu ibiganiro mu kubitambutsa ku mateleviziyo kugira ngo abantu bamenye niki nakora so rero buri muntu wese ageragira urwego yagombye kubamo ndetse n'ibyo yagombye kubakora bitewe nanone n'ibyo arimo arakora mu buzima bwe bwa buri munsi kuri uyu munsi niba nkeneye kumenya ikoranabuhanga ry'uko bahingisha bahinga mu buryo bwa tekinoloji ntabwo nkeneye kubibona kubera ko nzirwa muri biro ndi kuri mashini ndi gusacinga ibyahe na hehe bakeneye gukora practice mu buryo runaka so ni ibintu biri wayida ikoranabuhanga riri wayida iyo urebye ikoranabuhanga indege zikoresha ritandukanye n'ikoranabuhanga mu irembo bakoresha bigiye bitandukanye bitewe n'ibyo abantu bagenda bakora rero akamaro k'umubyeyi si uko abayizi ntabwo ari uko abayizi ahubwo akwiye kuba afite amakuru avuga ngo umwana wanjye ari mu ikoranabuhanga hari ikindi kintu ushaka none kuvugaho gatoya ababyeyi bakunda kuvuga ngo umwana wanjye ngo ari kwiga ubumenyi n'ikoranabuhanga ngo asigaye ari umuhanga ngo buri ibintu byose ngo arabizi oya buri kwibeshya ahubwo agira umwanya wo kwicarana umubaze n'ibyo azi abikubwira unabiyoberwe ahubwo ati ni computer science ese mwana wanjye computer science ni iki iyo umubajije gutya kandi gusobanurira kumva ko papa yamubajije hari akantu nakwita ko gutinya gatuma umwana atinya ibyo kugira gute ibyo yagombye kujyamo umuguriye telefone dusigaye tujya zikoranabuhanga ujya mu bintu byose mubwira utari ko za mbuga nkoranyambaga abantu bajyaho bakajya wowe ntabwo ufite ngo nawe ugereke tuganira n'umwana ubundi relationship uzarebe twiye tumaze gukura gutya tuba dukunda ba mama na ba papa kuba bafite kurusha uko dukunda abandi bantu kubera iki hari ikintu aba yarakugishije mu buzima bwawe bwa buri munsi rero rwose twashishikariza ababyeyi kujya bagira umwanya uhagije wo kuganira n'abana babo no kumenya ibyo bakunda kugira ngo bakomeze kubayobora. Yego David tureka tugushimire cyane wakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Tunashimira buri muntu wese wadukurikiranye kandi tunagushishikariza gukomeza gukurikirana ibindi bikorwa byose bica hano kuri ATV. Tunakubwira ngo niba utabashije gutangirana n'iki kiganiro neza ushobora no kugisanga kuri YouTube, ushobora kujya kuri YouTube kandikamo The Javi Space wagisangayo naho. Mwakoze cyane. Mwakoze. Tuganire ku mibereho yacu ya buri munsi binyuze mu buhamya ndetse no mu nyigisho zahindura ubuzima bwacu mu kiganiro The Javi Space. Iki kiganiro kigamije kungurana ibitekerezo ku byakubaka umuryango nyarwanda hifashishijwe ubuhamya ndetse n'ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu mibanire y'abantu.